Aha, reka rero tubahe ikaze kuri Excel class ya kane, class 4 cyangwa se episode 4. Ni ku ishuri TV, niba ari ubwa mbere ugeze ahangaha ukore subscribe, abandi barayikoze kuko barangije gusobanukirwa ko ahangaha ariho dukura ubumenyi bugezweho. Ni ku isoko y'ubumenyi bugezweho, nta handi ushobora kubusanga. Ntabwo turi abanyamakuru, ntabwo turi ibindi, ntabwo tureba hirya no hino ngo tuvuge ngo byagicitse byagize ute. No, twebwe icyo tureba ni ukubaha package. Ni professional course tubaha, ni professional skills zigufasha gukora akazi kawe ka buri munsi. Ishuri TV rero twarabyiyemeje, ntabwo ari Excel gusa, ahubwo twigisha n'andi masomo agiye atandukanye. Nk'uko n'ubundi Ishuri TV ni property cyangwa ni umutungo wa Reliable Immense Company Limited cyangwa LIC. Ni company izwi cyane mu gutanga training zigiye zitandukanye ku masomo, by'umwihariko kuri gahunda za mudasobwa zitandukanye zisaba professional skills nk'ama SPSS, STATA n'izindi. Zose murazireba liste zose uko zikurikirana, zira zose turazigisha hirya no hino mu gihugu, tukigisha n'abantu ku giti cyabo. Ushobora kuvuga uti no, ntabwo nzabona umwanya wo kuza Butare cyangwa Kigali cyangwa Gisenyi cyangwa Rusizi cyangwa hehe, ariko kandi nshobora kubasaba ko ngiye mwansanga aho mperereye mukanyigisha mu buryo buri prive cyangwa se mukanyigisha online. Ibi byose turabishobora. Icyo usabwa cya kuri website yacu ni y3@training.rw, hanyuma urebe uapplying cyangwa se twandikire kuri email yacu ndetse no kuri WhatsApp. Nimero ya WhatsApp ni nimero mumaze kumenyera cyane cyane ko dushima comment mugenda muduha. Reka rero dutangire na Excel class 4, turebere hamwe ibyisumbuyeho ku ma class yagiye abanje. Niba ari ubwa mbere urebye Excel class, twagushishikariza kureba izindi zabanje kugira ngo dukomezanye tubyumva kimwe. Hari byinshi rero twamenye. Twamenye guca tableau, twamenye guhindura amakarazi, twamenye wrap paper, tumenya merging, tumenya n'ibindi byinshi byinshi byinshi. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ibindi bintu nabyo by'ingenzi. Turi kugenda dusatira uburyo buri advanced, niko nabwita. Turimo mo hagati, ubu twageze muri Excel, niyo mpamvu mutagomba gucikwa na rimwe. Reka rero tuze hano twiyandikire title, tuvuge ni province, tuze tuvuge wenda tuvuge drinking. Tuyi ni ikibazo kibazaho niba umuntu a drinking cyangwa ata drinking, anywa cyangwa atanywa. Mumbaze yashobora kuba ari amazi, ntimutekereze ibindi mwaka byaramwe. Hanyuma tuze turebe amount. Ibira byonyine birahagije. Twamenye uburyo bwo guca tableau, ni ukuza ugaselectinga aho iri bujye ukajya kuri all borders. Hanyuma titre nayo nyihereze bordire cyangwa se nyigire ku buryo bugaragara cyane, nk'uko mwagiye mubidusaba. Tuba tugomba kubakorera ibintu bigaragara cyane ku buryo mubasha kubibona. Province reka nandike east, hanyuma west, hanyuma east. Excel z'ubwenge, niba ari east wigeze uyandike hiti kubaza, niba ari ukeneye nawe ugakanda enter. West, south, Kigali, Kigali City, North, ahandi ni ahahe bavandi, ahandi ngira ngo ni hariya gusa. Hanyuma nongere nshyiremo Kigali City. Drinking, hari abantu bo muri site niba banywa simbizi, ariko reka nshyireho yes, reka nshyireho no, ntitaye kuvuga ngo ibiki naza kugira n'uwo nabangamira. Yes, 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 no, like this. Muti rero uyu mugabo inicye ashaka kutwereka cyangwa arashaka kutwigisha iki uyu munsi? Reka uyu munsi turebere hamwe utuntu tugiye dutandukanye, ariko tubanze twakuzuza n'iyi tableau bavandimwe, like this, kugira ngo tubone amadone dukoreraho ameze neza. Amadone adufasha muri karikire, nta kindi ndi kuyashyiraho ngendereyeho ni ugutayipinga bisanzwe, ni randomly. Uyu munsi rero turigira kuri aya madone, tugiye kwigiraho iki rero. Iyi titre ngwino, hari ibintu mwagiye mumbaza cyane, tinyaboneka twigisha uburyo ushobora gukora gusotinga ibintu paro de kuruwasa de kuruwasa, to uhereye ku muto ujya ku munini cyangwa uhereye ku munini ujya ku mutoya. Icyo kintu tubanjirije ubu ngubu, reka turebe kuri aya mafaranga by'umwihariko. Murabona ko aracanga canze, ntabwo wamenya ngo ahereye ku mato cyangwa ku manini, aravanze. Icyo turi buze gukora rero, tugiye kuyasotinga duhereye, reka tuhere kwenda ku manini cyangwa kuri menshi. Ya turaza hano handitse A to Z, A Z.
Imana ndangiza nze sort smallest to largest ubwo no kwa baruguhera ku muto njya ku munini. Sort largest to smallest kwa baruguhera ku munini njya ku muto na hanga hashaka. Excel itima sort warning kambaza ngo ese twe expanding selection cyangwa urashaka kubikorera kuri ikoloni ya Digos. Naba nibeshye cyane mpisemo ko babikorera kuri ikoloni ya D kuko byaba bivuze ko umuntu wo muri list yaza kujya yaza gushiduka yajyanye amafaranga atakiraje. Niba byumvikana neza haramutse ari nka list y'abanyeshuri ugakorera kuri ikorone gusa akaba ariho sortinga waza kwirota uruvu umunyeshuri yajyanye amanota ataraye. Iki gihe rero niyo mpamvu ukora icyo bita expand the selection kugira ngo buri wese nubwo usotinze ariko nibyo hirya nubwo utabiselectinze birajyana naya mafaranga ya tugire sort like this. Urako wa muntu nse nusubira inyuma gato ubundi umuntu wari ufite amafaranga menshi no muri safu murabibona afite 500,000 none ndaje nkoze sorti ngiye hano kuri sort largest to smallest expand selection sort urabona ko wa muntu wo muri safu nubundi niwuje ahangaha kandi na selectinze amount ibirayo nibyo bita sorting or expanding the entire selection. Ubona ko uwanyuma afite amafaranga 300,000 no muri Kigali city no muri east ya urero ni gusortinga from largest to smallest cyo kimwe nuko wasubira ugakora smallest to largest ugakora okay ubundi ukabona ko bigenze like that nibyo ngibyo nanga kuri province naho ushobora gukora largest to smallest cyangwa smallest to largest ariko byo kubera ko atari imibare urumva nuguhera barakurikiza retre cyangwa inyuguti itangira urumva ko uraza gutya sortinge ujye kuri A to Z cyangwa se Z to H ho birahita bihinduka kuko urabona si imibare hanyuma nurangiza nimba mpisemo Z to H next expanding selection murabona ko harabanza west kubera ko wanyine niyo retre ya nyuma kuri izi ngizi hanyuma ikiriya ni cyambere kitwa gusortinga kinyarwanda dusigaye twarakivanze ni sorting mu cyongereza hanyuma tureba kandi kantu k'ingenzi kitwa filter. Filter rero uti byo ni ibiki filter uraza hano n'umundi kuri A to Z uzubanza ushyiramo aka kantu kitwa filter nkuko mukabona kameze nyine kameze nka filter irya symbol cyangwa ya hahita hajya aho utuntu tumeze kuriya utuntu rero tuvuze iki tuvuze ngo nshobora kuza bakambaza bati noneho rero duhereze list y'abantu basubije yes kuri drinking nkaza hano akanda kuri kariya ubundi nkajya handitse select all nka selectungura ngakuramo selection hanyuma narangiza nkajya kuri yes akireka okay urabona ko haje list y'abantu bagize ute basubije yes kuri drinking nasubirayo noneho ngahitamo no ngakuramo yes hanyuma nkagira okay urabona ko noneho haje list y'abantu basubije no ikira nicyo twita filter bivuze iki bivuze ngo shatse nakora select all nkasubiza rana ya tablo none mfite bivuze ngo naza hano no kuri province ngahitamo abantu bo muri Kigali city gusa ubundi nkagira okay naye bari ababiri bo muri Kigali city cyangwa se ngahitamo abantu bo muri south nkagira okay nkaza kubona ko ari umuntu umwe gusa wo muri south udrinkinga akaba afite amafaranga 500,000 birani ibyo bita filter. Filter ni ingenzi cyane nshobora kuza ngahitamo wenda Kigali City murabona ko muri Kigali City harimo abanywa n'abatanywa ariko none nkazana hano hirya naho nkakora indi filter nkavuga ngo noneho nshaka wo muri Kigali City ariko atanywa ubwo byumvikane ko ari umuntu umwe hashobora kuba donezi ikomeza iyi hirya zose nabwo nakomeza nkagira ibyo nkora kuri filter. Filter ni ingenzi cyane iyo ushaka noneho gusubirana ya tablo byoroshye ura selectiona titre yose warangiza ukaza kuri filter ugakiriyaringa filter ubundi ugasubirana ya tablo nkuko wari uyifite. Ubu ni ubumenyi mu byukuri bigoye kushobora kubona ahandi hantu uretse hano ku ishuri TV. Ntabwo naba mbeshye mbivuze gutyo ariko kandi ibyo twigisha twebwe dutanga ubumenyi buri practical tukakwereka uburyo ibintu bikorwa namamuzo kuvuga ngo bigenze gutya na gutya kandi ikindi dufite aba trainers bari experienced basanzwe bakora ibi bintu babikoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi ntabyo kuvuga ngo arategwa bityo niba usabye kwiga wenyine muri training cyangwa se ukaza muri training zacu tuba twateguye hirya no hino mu gihugu tuguhereza ubumenyi buri practical ni ibintu tumaze mu gihe dukora ni ibintu tumaze mu myaka dukora dufite experience ifatika ntabwo ari Excel gusa amasomo dutanga ngira ngo mumaze kuyamenya cyane niyo mpamvu rero tubashishikariza kujya kuri website yacu ni wa.training.rw ubundi ukabona amakuru yose ajyanye na training dutanga ndetse n'amasomo dutanga ukana applyinga anyway
cyangwa se ukarequestinga ko tukwigisha wenyine. Ni ibintu byoroshye cyane, tukwigisha online cyangwa se tukakwigisha tukakohereza umu trainer. Ushobora kuba wibereye i Kigali ukavuga uti no munyoherereza umuntu uzanyigisha Excel mu minsi itatu cyangwa iminsi ine. Turavugana kuri telefone tukamenya ibisabwa tukabikumenyesha, hanyuma tukumvikana tukaguhereza ubumenyi bufatika. Icyo kimwe nuko wahitamo n'indi software n'indi program runaka tuzakukwigisha, ni ibintu byoroshye cyane. Reka dukomeze n'ubundi turebe akandi kantu k'ingenzi. Hari akantu bita find. Find ubu ngubu umuntu areka nze ahangaha nandike, wenda nandike muri north, nandikemo ijambo wenda izina Theo, ntabwo ari ukwikunda cyane n'urugero. Hanyuma ndashaka gufindinga Theo muri zira province zose, cyangwa se reka dusuppose ko ari amazina y'abantu muri bari abantu bose. Kugira ngo findinge uraza ahangaha handitse find and select, ubundi ujya hano handitse find, ubundi wandikemo icyo ushaka gufindinga, ubundi ugire next. Urabona ko Chrisel bahise bayizana kuri Theo kubera ko Theo arahari. Ukomeze find next, find next, ntabwo iri buve hariya, ubundi akangaka uga closing. Tuvuge n'urugero ukeneye kureba umuntu ariko ugendiye kuri nimero y'irangamuntu. Muzi ko nimero z'irangamuntu ni nimero ziri identique tudahuza. Hanyuma uraza hano kuri find, ushyiramo nimero y'irangamuntu. Niba uzi ko ayo madone yose arimo nimero zawo z'irangamuntu, ubundi exactly bahita bakohereza kuri wa muntu. Cyangwa se reka nishyiriremo 300 find next. Urabona ko Chrisel bahise bayizana kuri 100 ngahe, kuri 300. Ni ibintu byoroshye cyane. Aha rero noneho find iza ibifashwamo cyangwa se yunganirwa n'akandi kantu bita replace. Ni ukuvuga replace ni iki? Ishobora kuza kuri replace nkaza ngashyiramo wenda Theo, hari ahanditse Theo nkaza nkandikamo wenda leak limited. Bivuze iki? Bivuze ngo byashobokaga ko nari kuza hano kuri Theo nkabihindura gutya nkabyandika leak limited, ariko noneho nshatse ko dogo ni nko gusuppose ko Theo ari nyinshi. Hari abantu bitwa bateho benshi muri iyi dataset, bityo nshaka kubasimburiza icyarimwe bose bakitwa leak limited. Ndaza hano replace all. Urabona ko bahise bambwira ngo all done, we made one replacement. Twabonye ari umwe gusa witwa Gatebo, niyo mpamvu tumusimbuje. Ariko se mu by'ukuri aramutse wenda atari Theo umwe gusa, reka tuvuge ko na hano hari undi Theo, reka tuvuge ko na hanga hasi hari undi Theo, ubwo wanabikora no ku mibare n'ahandi wabikora nta kibazo. Tukaza find replace tukareba Theo leak limited byari bikirimo replace all. Urabibona ko all done, we made three replacement. Twabonyemo batatu nibo tubashije kugira ute guhindura. Yeah. Class ya kane rero nahangaha tuyisoreje. Nahangaha tuyisoreje, ariko nunabararikira gukurikirana n'ubundi n'izindi class gukomeza kugira ngo twunguke ubumenyi bufatike. Iyi video ushobora kuyidownloadinga ukayibika muri telefone yawe cyangwa mu mashini yawe, ubundi ugakomeza kuyireba uko ubwije n'uko bukeye, ubundi ukunguka ubumenyi muri practical. Ubumenyi butari theory, ubumenyi buri pratique, uvoma hano ku Ishuri TV. Kandi tunagushishikariza ko ureba andi ma video, dufite andi ma video ari interesa cyane ku ikoranabuhanga, ku buryo ushobora kuguha cyangwa se kukwigisha ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Je nari Theogene, kubaho ni Yesu. Turakomeza kubana mu zindi video cyangwa muri buze kuza kureba, kuko video zo zihora ziri hano kuri YouTube. Ciao ciao.